Nabazaga- Bakwereka ubwo wowe wari uri kuri stade, njye nari ndi ku mashusho. Bakwerekaga mu gatsiko Claude ari ka mu gusaba. APR basunika buri wese akanga kujyayo. Nawe ubwe na Claude Nawe yagiye- nawe baramusunikaga, yabanje kwanga. Yabanje kwanga, uvuga ngo Watara yahise Baruboneka niwe wabonaga agenda bapushinga ko yayiteye, ariko ukabona habuze ujya gutera. Watara ako kanya yahise afata, aragenda, ajya kuyitera, arayitsinda. Watara ariko ntuza Yunusu. Yunusu. Uvuze Watara. Ntabwo ari Watara. Kuba Watara ntiyateye. Yunusu abayishyizemo. Aya Yunusu yaje nyuma. Uriya ntasi yaje mbere ya Abanje Claude. Togi. Togi niwe wabanje. Togi niwe wabanje, anayitera neza. Arumva hanyuma kwa Polisi naho Kirongozi bahise babanza, hahise hatera uwayirase, uriya Munyanigeriya. Yahise ajya nawe. Yahise ayirate. Arumva. APR imera nk'iyo igize nk'amahirwe, uvuga ngo ugiye kujya imbere. Haza Claude. Claude yaje mbere ya Yunusu. Claude yaje mbere ya Yunusu. Claude arayitsinda, Kirongozi nawe aterekamo kwa Polisi. Haza Shimimana Yunusu arayinjiza. Haraga nawe yari afite ubwoba, ahubwo nari nzi ko ari wirate. Umudefanse ntabwo ajya apfa kurata. Yunusu aterekamo, haza Simeo nawe yari afite ubwoba kwa Polisi. Simeo agaterekamo, ahita acecekesha abantu rwose, akora n'ibimenyetso, avuga ati: "Muceceke sha." Ko abakinnyi bafana ba APR Hanyuma rero sha, APR ubwo za makamera ari ku bakinnyi bayo, barasunikana ati: "Genda se." Kiganza ndajya hehe? Bati: "Genda." Watara we. Ati: "Pierre wayiteye." Pierre ati: Pierre nawe bamujya ba Claude bati: "Nawe "Waguteye." umuzamu wakwitabaye. Sha reka mbanze ndwane nuko nakuramira. Barasunikana biranga, Sekiganda bamusunika atabishaka ajyayo. Sha n'abantu barabivuga ati: "Yo ashaka kuyirata." Ngiye nta murare. Kuko nta muntu ujya gutera penalty atabishaka. Ari agahato. Ubu rwose nta n'ibindi bimenyetso weretse abantu, na benshi ya Polisi yahise ibibona yabona. Yahise imwereka inguni bati: "Aratera hariya." Rwose ntiyaruhanyije Sekiganda, penaliti aba yarayirase. Bamuhasa ariko. Hmm? Mu rwego bari baramuhasa, avuga ati: "Mwamwiye." Bari bamusunikirije bazamutangaza. Barasunika, Watara yahunze karata cyane kureba n'iyo penalty uko iza gusamo. Arumva ubwo ayirase rero, Polisi penaliti yabo ya nyuma bayikubise David Chimezi, araza nta kindi yakoze kitari ukuyishyiramo n'imbaraga zose Wagira kabisa, rwose ishoti rikomeye. Hagati mu kibuga Pierre yigira impande. Pierre nta sha, penaliti yakurikiye muri izo zose ni ebyiri. Ni ebyiri, ariko nazo zikamusika. Ntabwo rwose wabonaga ubuhanga bwe kuri penaliti ubwo, ariko nanone credit ku muzamu wa Polisi wagiye ugaragaza ko ari umuhanga muri ibyo byo gukoramo penaliti. APR rero birangira gutyo, abantu bibaza cyane kuri uwo Watara. Ubwo tutarava mu mapenaliti, Watara ushobora kumwumva byo wavuze, umukinnyi swat ntawamenye ikiri ku mutima we, ashobora kugira ubwoba akavuga ati: "Sinabanjemo, maze ni wenda n'iminsi nitwara neza, Mwenyera atari ikipe ninyitanga birabaremerera kuko nabi." No muri shampiyona nizo Iyo ni impamvu imwe. Ashobora no kuba nyine atiyumva neza nk'umukinnyi wabuze uwo mwanya kuri finale, avuga ati: "Gute ntabanjemo?" Nabwo bakinnyi two du frustration baratugira. Iminota yabashiriyemo sha, yari itinze nawe. Yaratinze n'ubundi, ariko asimbuza atinze. Ni nka kwa ni ku munota 70 niho burya asimbuza. Izo rero ni impamvu, ariko kuri penaliti ni amahirwe, kuko n'ubundi watarashobora no kuba yari gutera akayitsinda, ariko nabwo bazirasa abandi. Faustin. Twemeze rero nite. Sinzi umutoza wa APR kuri penaliti.